Inzovu y'Imirindi. Yesu we, sino umuntu abaye iki koko? Mana yanjye we! Ni igicumbi. Abaye iki? Iki ngiki rwose ni igicumbi. Mana we, none se abaye iki? Yesu we! Ni igicumbi. We, none se abaye iki koko? Urabona se atagiye gupfa? Ihute ujya kuzana amazi Mbese vuba. buri gihe kingana iki ngapfe? Arabura umunota umwe n'igice, genda uzane amazi. Urabona yuko atarwaye igicumbi. Yesu we! Genda, arwaye igicumbi, ariko genda uzane amazi. Ubu umuntu None urabona se atarwaye umuntu igicumbi. yazana he nazi naho? Ako se wagiye ko mu rugo hari umwana akaguha amazi? Ugenda mu rugo hari umwana aguha amazi, araguherekeza wana. Ihute. Yesu we! Yesu koko! Yagiye, yagiye, Yagiye gahabwe. Urasekeje cyokora. We, ariko Imana itanga ubwenge we, ubu bwenge impaye. Ariko Rugwiro Shabyuri, ahubwo se ako make. Agiye he? Agiye kuzana amazi ngo tugutabare. Have nigendere. Mwira bahano. Kandi butugote bwambye. Oya rwose, papa arambwiye ngo mpa amazi, hari umuntu tujya kuhira rwose arapfuye. Rwose tugende wa mwana we, tugende. Tugende rwose. Si mu make uyanze gato turacyayinyweye. Turaba tuyinywa, byihorere, ndigendeye, ndagiye. Yewe yewe, data we! Imana iraremba. Yesu we! Oh. Uriya mukobwa se ndamubeshya ibikira? Twihute. Reka tutagora mwana we, utagora rwose. Ayiwe, none se wa muntu agiye he kandi koko mwa bantu? Ego, agiye he wa muntu? Nta n'isoni, urabaza ngo agiye he? Cyangwa yapfuye? Ntabwo cyapfuye. Bamukwibye. Ariko guza imitwe kigira. Eh, Buriya gihita cyahaguruka ngo Ayiwe, data we. kiruka nk'iki. Ubwoba buranyishe Ahubwo rwose. aya mazi ni njye muba muyuhiye. Ayiwe. Kuko yaranyishe. Rira. Si ubundi wowe wari ushaka no gukora iki? Iwowe. Nari mutwaye. Wari umutwaye iki? Amazi. Rwose yarantwaje uyu mwana. Ahubwo ni umugira neza rwose, arankoreye. Ntabwo kerevu ubundi uzi ko usigaye jyana aya mazi mu rugo, nta muntu uhari, genda. None se kumwirukana koko, wowe ntabwo aba abonye ibi bintu bibaye? Ibi byose bibaye ni ibiki kugira ngo uriya iki? Ariko abagore mana, ayiwe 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 ayiwe, ukagira ngo hari n'ikintu kibaye kirenze. Uriya ni umunyamitwe, ubu ubonye atari umunyamitwe. Ubu se kuko Nawe umwana genda. haziraga iki koko, mana yanjye? Nta soni. Nzagaruka mu cyaro. Mu cyaro nta n'isoni rega, mu cyaro. Yego ko mana yanjye. Aho uba hari umuntu ufite inzu nk'iyi. Koko ni ibi. Genda nawe, genda, va aha ngaha. Umva nkubwire. Genda mu rugo, jya mu rugo, ukwiriye arahari. Naho. Ngaho jya mu rugo. Umva nkubwire mugabo we. Umva, nari ndimo ndikomereza. Kandi nikomereze sawa, genda. Reka ngende. None se ako Genda, reka nkomeze n'ubundi rwose nzaba ngaruka mbasura. Kandi wasanga ugiye ufite ubwoba bunini. Ufite ubwoba nyine. Kiriya ni igisazi, ntacyo cyagutwara. Reka ngende. Aha, ariko abagore babaye ute? Ntaka nikomereze. Ariko Makenga aransekeje, cya kintu ni ikinyamitwe, urandebera ra. Uriya mukobwa nawe rwose ngo cyaramubeshye ngo cyitwa Kevere ko se ubundi uncle w'abana. Nanone kabanze mpamagare uncle w'abana numve uburyo Forever ameze. Allo? Bimeze gute se? Nanjye nyine ndi mu rugo, nari ngiye ku kazi. Amakuru se y'umwana? Yasha, ndumva ameze neza. Wabumaye se tukavugana? Sawa. Amakuru se umeze gute sha Forever? Nyine na Clever aba ari mu rugo wenyine, irungu ryaramwishe. Ariko ugira vuba, ibyumweru 2 ntabwo ari bike. Gira vuba rwose utahe. Sawa, nibyo nashakaga kumva rero, bye. Sawa. Mushiki wanjye ndahari, ndababaye rwose. Ubu tuba dufatanyije biragira. Mu rugo ni ukubyuka barwana, bakarara barwana. Ni ubugari bwa buri munsi, nta guhindura ibyo. Niba hari. Abandi bagabo bameze nka papa Imana ifashije bahinduka. Kanasubirire mu nzu batanansanga hano. Kureba tugeze kwa Rugwiro bite. Humura nta kibazo, ni utuntu duke turajya tugaruka nta kibazo. Muraho yemwe abo kwa Rugwiro. Muraho. Muraho neza. Yego. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Ayiwe muruguye. Nta kibazo. Muraho. Muraho neza. Yesu ashimwe. Ahimbaza. Yo uraho nawe madongo ni amakuru. Ntabwo nari nkwerutse. Nanjye Ni amahoro se ko mudusuye. Ni amahoro nta kibazo. Madamu Rugwiro. Ariko mumeze neza. Tumeze neza. Ntaha nawe se ubundi wa muntu we. Rero hari akantu k'ubukangurambaga twagira ngo dufashe, ni akantu gatoya nta kibazo. Akantu? Twashaka ko tujyana kwa Makenga, hari ibyo nshaka ko tuganiraho. Reka mfate aka kenda noneho nze tugende. Reka rwose ntabwo nakwanga rwose, ni ikintu cyiza. Ngaho tugende rero, mureke tugende. Hoye. Ahubwo mwahita tugatiza ubusamura. Ariko di burya urabizi, iyo urahazi, rero warahabaye. Twakave twose. Rwaga ko cipfashe intoki we. Nabihimye nyitega uruhande rw'inkono nari ngiye kwifatira ikijumba naraje. Mana yanjye. Turanahageze da. Singaha se. Makenga. Makenga. Urambaza iki se wowe? Abo se muri kumwe bo ni bande ahubwo? Ariko Makenga. Urambaza iki wowe? Warasa. Makenga, Imana ishimwe ndakubonye. Twagushakaga cyane rwose. Ni ubuhoro se. Makenga we ngaha tujye mu nzu tube tuganira. Oya nta nubwo turenga aha. Mwiyeranje mwicara aho ngaho. Mu nzu se yewe. Oya mwicara. Ubundi se biratinda. Mureke twiyeranje twicare aho ngaho. Rero murabizi Makenga na Madunguri. Ikintu kingenza cyananzanye murakizi ni ukureba imyubakire aha ngaha. Rero ikinzanye ndabasaba gusana izi nzu zanyu cyangwa tukazisenya. Nkanjye muyobo, njye mfite igitekerezo, nkanjye mfite sheri wanjye nukuri. Ndamufite, ndashaka kuzamwohereza ku murenge ngewe, mwatangiye gutekereza ku nzu zacu, ndashaka kuzamwohereza ngewe ku murenge akagenda akarira. Marira gashoka. Nyine urumva ngewe ndashaka kumwohereza akarira rwose bakanyubakira. Bakanyubakira rwose. Ariko nawe Madunguri uzi ko dutekereza kimwe. Ariko mana yanjye we, abasore b'iki gihe mureke mbagira inama rwose. Nta soni. Ubu rwose ngo utegereje ko umugore azajya kurira ku murenge kugira ngo ukunde umurongore. Ubu rwose nawe yarahiye ngo azajya ku murenge ngo arire ngo ni ukugira ngo arongorwe. Niko niwembaza Madungu, nta soni nawe make. Ntako twarigusha, ariko abakobwa bararigushije. Abasore b'iki gihera ubundi mwebwe nimushaka amafaranga mwubaka inzu zanyu. Umukobwa agomba kujya mu yuzuye. Niko ba kera twabayeho. Ego koye. Ariko rero ndabona ibi bintu babifetse. Ngiye ngiye gutanga raporo baze bazisenye. Bazisenye muyobo. Action. Bireke. Ubundi se kabiri kangahe? Ndakumenyereye. Ko muri guseka abana. Waransegeje. Uyo bakubaza ingamba urimo ukavuga isibo koko. None se kugiye kunywa inzoga kandi uhora asezeranyije mama ko utazongera kuzinywa. Ariko madamu nagira aho gushyiraho ibibazo by'umuryango, iby'ingamba uriya muyobozi angendaho rwose. None se wandangiwe. Murambi kubwiye sugaye tucece kubaye. Kuri gufotora. Umujura se shayo yiruka kugira ngo abareba sha.